ibihe byarahindutse. Nta uzongera gupfa nk'uko Theoneste yabivugaga n'abapfuye cyangwa nawe uko yapfuye, buriya yarapfuye, kuba ariho ni nko kuzuka, ariko nta wakongera gupfa kuriya. Impamvu kandi mu zindi nyinshi ntabwo wakwica umuntu kabiri. Ubigerageje azakwica mbere yo kumwica. Ubwo turi aha mutureba, bamwe bajya bashinyagura bavugira hanze. Igihugu cyose, igihugu cy'u Rwanda ureba, ntabwo gishobora gupfa kabiri. Mbere y'uko wakwica u Rwanda azakwica. Ntabwo wakwica abantu kabiri, ntibibaho. Tureba aha ntabwo twapfa kabiri. Ari twe bakuru, ari abana bacu, ntawe uzabica kabiri, ntibishoboka, ntabwo byakunda. Tuzabaho nk'uko abantu bakwiriye kuba babaho, nk'uko abandi abari bose babaho, byanze bikunze, ntawe twabisaba kubaho. Uko mbivuze uku, hari ababyumva ukundi cyangwa hari abazabisubiramo ukundi, ariko uko mbivuze ni uko nguko aba ariko mu gutwara. The truth is undeniable, and yet we still find people sowing doubt and twisting the facts up to today. This is not just a matter of ignorance, but something much deeper. It means that the risk of seeing history repeat itself is a constant danger. If we allow ourselves and our friends to become indifferent. Genocide denial begins long before the genocide itself is committed. There is a pattern of looking away from the warning signs or taking them lightly. Hate speech turns into hate acts, dismissed as expressions of popular discontent. Behavior that should be immediately condemned is rationalized and minimized. The preparations are masked by narratives of popular grievance and fear. In the process, a moral equivalence is created between the targets of the genocide and the planners of it. All of these elements were present in our own story.